Blog Talk Radio. Banyarwanda banyarwandakazi bakunzi namwe nshuti za radio iteme nongeye kubasuhuza mbahe ikaze mu biganiro byacu turi ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2021 turashimye Jean Paul mu kiganiro kidasanzwe nk'uko nabibasezeraniye aho tuzagaruka ku mateka muri iki gihe amateka yacu by'umwihariko ku bwicanyi massacre yakorewe impunzi za Kibeho mu 1995. Reka rero dusubire inyuma kuri iyi tariki cyangwa se muri aya matariki turebere hamwe iby'ubupfu cyangwa se iby'impfu zakorewe impunzi za Kibeho. Itariki yari tariki ya 22/26 z'ukwezi kwa kane umwaka w'1995 n'imyaka 25 nyuma yaho FPR ifatiye ubutegetsi. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu kidasanzwe cy'uyu mugoroba. Nk'uko nabibabwiye rero ni ku mateka yacu muri iki gihe mu Rwanda, imyaka 26 imyaka 26 nyuma yaho FPR yafatiye ubutegetsi. Noneho ndavuga uyu munsi, ariko simvuga ko ariho ubwicanyi bwagiye bwabereye. Turasubira inyuma mu mateka yacu turebe aya matariki atwibutsa iki. Hari ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa kane 1995 ndetse gukomeza kugeza nako 23 z'ukwa kane, ubwo habaye impfu zitari ngombwa zakorewe ubu impunzi cyangwa zakoreye abaturage bari barahungiye muri ku nkambi ya Kibeho. Nubwo imibare itavugwaho rumwe, ariko ndavuga imibare hagati y'indorerezi bashoboye gukurikirana imibare y'abapfuye, ariko bivugwa ko hari hagati ibihumbi 4 n'ibihumbi 5 bishobora kuba byarabaruwe by'abantu by'impunzi zapfuye muri kiriya gihe, zapfiri hariya hantu ikibeho. Gusa hari n'igihe bavuga ko binashobokana koko abapfuye bagega ku 20, ariko byo bikaba byaraturutse ku ibarura ryakozwe cyangwa se estimate imibare bagereranyije abasubiye i Butare nyuma y'ubwicanyi n'abatarabonetse, bagasanga
bishoboka ko hari nk'ibihumbi 80 kuko babivugaga imibare ya UN yavugaga ariko hakaba harasohotse nk'ibihumbi nka 60 n'ibindi akaba ari byo byonyine bishobora kuba byarabazwe ibyo rero bikaba bishimangira ko umubare w'abapfuye ushobora kurenze ibihumbi 4 cyangwa se 5 nkuko iyo mibare ya mbere ivuga babaruwe cyangwa se bashoboye kuboneka ingana bavuga cyangwa se uko abo bantu bashobora ko bangana Leta y'u Rwanda yo ivuga ko abahaguye cyangwa muri raporo yakoze ivuga ko abahaguye batarengaga 300 mwumve icyo kinyuranyo kirimo kibazo si umubare w'abantu uko ungana kibazo nuko nta bwicanyi bwari bukwiriye gukorerwa umuntu cyane cyane ku gihugu nk'u Rwanda ndetse n'ibindi byose ariko turibanda ku gihugu cyacu nta maraso akwiriye kumeneka nta rubanza rwaciwe atari impanuka atari impfu zidasanzwe z'indwara ntabwo bikwiriye ndetse noneho ku byo bimanzaho Leta y'u Rwanda yavanyeho n'igihano cy'urupfu haba muri 1995 noneho icyo gihe nyuma y'amaraso menshi yaramaze kumeneka mu gihugu ya genocide yakorewe abatutsi ntabwo byagombaga ko noneho ibindi bisubizo byo gukemura ibibazo byagombaga kuba kumena andi maraso uko byagenda kose ni isomo twagomba kuba twarize 1994 ubwo ndavuga 1994 ubwo ingabo z'abafaransa zari muri byo bari barise Operation Turquoise zimaze kuva mu birindiro byazo oni niyo yafashe umwanya noneho itangira kureberera ibyo bice byarimo impunzi zimwe zari zarahungiye muri zone yari kontrole n'abafaransa kubera ko zatinyaga FPR harimo abana harimo abagore ndetse iyi raporo ubushakashatsi nakoze cyangwa se ibintu bimwe nasomye byakozwe byagiye byandikwa n'abanditsi batandukanye ndetse bimwe bikaba biri muri Australian War Memorial kandi Australia impamvu ivugwamo ni ukubera ko yo ubwayo yari ishinzwe ubuvuzi cyane cyane hariya muri za minuware ndetse no kuri ya nkambi ya Kabeho ya Kibeho by'umwihariko n'abasirikare ba Zambia ku buryo imibare yabo iri credible cyane kuruta cyangwa se iyo twaha agaciro kuruta imibare ya Leta y'u Rwanda ntabwo mvuga ko kuko imibare yose nabo ubwabo hari aho bagera bakavuga ko hari ibyo batazi neza kubera ibyo batari bafite ububasha bukwiriye bo kugira ngo bashobore kubara umwe ku wundi abantu babaga mu nkambi bari bacucitse abana abagore n'ibindi ndetse impamvu imibare itanashobora no kumenyekana neza nuko bavuga ko abantu bamwe bavaga muri za komine batinya FPR bamwe batinya ko abasirikare ba FPR bari baratangiye kujya bafata abantu basanze iwabo bagasanga abo bantu benshi bari barokotse bakavuga ko muri bo ngo habagamo hari hamwe abajenosidere ndetse nk'uko abo abashakashatsi babivuze ko hari igihe cyageze bagaprezima cyangwa se bakavuga ko abahutu benshi bari bararokotse bamwe muri bo barimo ngo abafatanyacyaha n'interahamwe noneho kubera iyo threat bari bafite iryo totezwa bari bafite na FPR n'abandi bagiye bayiswa byatumye bamwe bavuga bati reka turebe ko twahungira no muri ziriya nkambi ku buryo kampi ya Kibeho ngo harimo n'abantu bajya gushaka ubuhunzi guhungirayo bahunze bavuye muri za Butare mu makomine atandukanye yari agize prefecture ya Butare ndetse bavuga ko muri hari igihe habaga checkpoint cyangwa se bariyeri zagombaga gusuzuma ngo barebe niba abatahutse bavuye mu nkambi y'Ubutare ko arabavagamo nabo bakajya gusubira mu biturage niba ngo babarimo nta bantu bakoze genocide bamwe muri bo ngo hakaba kuri checkpoint ari abantu bagombaga kubidentifiye akavuga ati uyu nawe turamuzi cyangwa se yahoze azwi mu nterahamwe cyangwa se yaba yarakoze ubwicanyi iyo checkpoint yakorwaga n'ingabo za FPR inkotanyi mu gihe zakurajaga abantu gutaha ariko ku rundi ruhande hakaho bamwe batarengaga n'iyo checkpoint
rekangere rero ku munsi nyirizina kuri tariki ya 17 z'ukwezi kwa kane ubwo prefe wa Butare yatanze itangazo bakavuga ko ngo bagiye gufunga inkambi zose abo bita ko aba displaced cyangwa aba displaced ziri mu gihugu nibwo abanyaustralia boherejwe kuri kiriya gice kwere bazi ko ubuzima bw'umuntu bushobora kubandanje abafaransa bamaze kugenda kuri bwa Zambia nibo bari bahari ko noneho abasirikare ba Zambia bagice cya Minware ariko ubwo bavugaga ko bafunze inkambi zose bari prefa butaramaze kubivuga nibwo abanye muri abasirikare ba Australia bagiye kuri kiriya gice n'ahantu barafite clinique y'ubuvuzi ikibeho tariki ya 18 ubwo umunsi umwe nyuma yaho prefa bivugiye amabatayo akomeye ari fortifié cyangwa arimo yongeremo abasirikare kandi afite ibikoresho bihagije ya FPR inkotanyi nibwo yari yarazengurutse n'ubusanzwe yari yarazengurutse iriya nkambi yatangiye kujya arasa amasasu mu nkambi bavuga ko kandi muri abo bantu banditse ibyo bitabo n'abadokumentation za biriya bice bavuga ko Seti Sendashonga wari ministre wa interior ubutegetsi bw'igihugu hari niko babitaga icyo gihe cyane niko babyita yahise ajya ikibeho murumva ko hari iminsi nk'itanu cyangwa se itatu itatu ine mbere y'uko ubwicanyi bwacyo butangira yahise ajyayo ajya gusaba ko kuko amakuru yari yayabonye urumva ni ministre w'umutekano nako w'ubutegetsi bw'igihugu yari afite na ministeri y'umutekano akenshi nako departement y'umutekano akenshi byabaga bikorana ngo yarazi ibibera mu gihugu imbere ndetse afite na raporo z'ibyaberaga hariya yasabye ko abasirikari bagerageza guhagarika kurasa kuko yari umuntu wo muri FPR yumvaga afite confidence bishoboka ko yumva yari afite yenda hari ububasha bwo guhagarika ubwo bwicanyi cyangwa se ubwo kurasa ajyayo ariko agezeyo bamusubiza inyuma ntabwo yatumye anagera naho yajya kugira ngo akore assessment y'ikibazo uko cyari giteye agarutse asubiye Kigali mu murwa mukuru yahise akoresha inama yihutirwa kuko yari amaze kubona danger ihari n'abantu bamwe muri ONU kugira ngo barebe uburyo bakugira hamwe mu buryo bwihutirwa uburyo impunzi ziri mu kariya gace zakoherezwa mu modoka bafashwa bakava muri kiriya gice ku bintu bya transport ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa kane ubwicanyi bwarakomeje noneho nibwo Sendashonga yagiye kubwira Kagame impungenge afite akamubwira ati ntubindekere ikibazo kiraza kurangira ndagikemura ariko byari ikinyoma kuko umugambi wari warangiye gukorwa wari waramaze gufatwa ubwo hazaga amakamyo agemuriye impunzi agemuriye abo ba déplacés abari barahungiye muri icyo gice harimo ibyo kurya n'amazi abasirikare ba FPR babishubije inyuma icyo gihe nta muntu wari wemeye kuhagemura icyo gihe ndetse banabwira abanyaustralia bavuraga abo abarwayi baho avuga ko abantu barimo bahavurirwa bashobora no kuzabica bashobora kubica kwica abarwayi bari muri iyo clinique y'abanyaustralia ngo keretse bajye bakiza gusa cyangwa se bafasha uri mutahuka ariko izindi mpunzi zirimo ntabwo bakwiriye kuzitaho ndetse banafretininga ko bashobora kuzazica tariki ya 20 rero na 2 z'ukwezi kwa kane mu gitondo amasaha bagereranya ni guhera saa yine za mu gitondo hatangiye kugaragara inkomere bavuga ko zari zigeze ku nkomere 100 zakomerekeye muri ayo masasi yarasorwa hejuru ariko harimo n'abandi bakubiswe ngo imipanga abanyaustralia cyangwa se ubwo bushakashatsi iyo dokumentasiyo yakozwe bavuga ko naharimo abantu barimo n'interahamwe muri iyo nkambi
bashobora kuba baratemye izo mpunzi zimwe zashaka kuvaho ngaho zibunga ayo masasu ngo zitahe noneho ngo bakabikoresha kugira ngo bagire ibyo bise human shield mbese babagire ingabo yo kubakingira ko bavuga bati ubwo turi kumwe n'abaturage birashoboka ko twaba proteje hamwe ibyo biri muri ubwo bushakashatsi na Australian War Memorial kuri ibyo bintu bya documentation ye kibeho bavuga ko harimwe inkomere z'amasasu izo nkomere z'amasasu zishobora kuba nako si zishobora ziri bavuga ko ari inkotanyi abasirikare inkotanyi babirashe ariko n'ibikomere by'imipanga bavuraga n'abantu bakomeretse bate mu mipanga nabo iyo documentation yita ko harimo abo bantu batemye abantu bagira ngo babakoreshe nka human shield babagumishe aho ngaho mu nkambi ivuga ko byakozwe n'interahamwe ubwo iyo mipanga yo bahita bayatribiwa ku bantu bahita ko bari interahamwe zarimo iyo documentation ikomeza ivuga ko FPR ntabwo yakoresheje amasasu RPN ntiyakoresheje amasasu matoya gusa ahubwo ko kuri iyo tariki ya 22 z'ukwa kane bakomeje gukoresha n'ibyo bise amasasu cyangwa se imbunda zo mu bwoko zirase ibibombe bya morutier ndetse n'izindi mbunda zitandukanye harimo na za machine gun ku buryo barasaga ngo igihe cyose n'igihe abaturage bateragamo bombe izo za morutier impunzi zakwiruka bakazirashisha amasasu asanzwe banavuga ko kandi muri iyo documentation ko ubwo bwicanyi bwamaze bwahereye saa yine za mu gitondo bukarangira saa 12 za nimugoroba guhamba cyangwa se gushyingura imibiri y'abo bantu byarakomeje kuva kuri iyo tariki ya 22 bikorwa n'abasirikare ba FPR cyangwa ba RPA kugeza ku itariki ya 23 mu bo bavuga babaze bavuga ko mu mibari y'abazwe bashobora kubara kugera ku 2,400 ariko bakanavuga ko bishobora kugera kuri 5 abatarashoboye kuboneka abatarashoboye kuboneka ntabwo bazi umubare wabo ariko niko nabwiye ngitangira ko bavuga ko ari benshi barenze uwo mubare kuko ntibazi niba ari abandi bahungiye ahandi bagakira cyangwa se niba bose barashize 23 icyo gihe Sendashonga nabwo ubwo yagerageza kujyayo kureba ibyo ibya nyuma y'iyo operasiyo uko byagenze bamushubijeyo ntiyashoboye kugira ngo mumbabarire nigeze kubabwira ko ubu nibwo bamushubije nyuma hariya yagerageza gusa guhagarika gushakana ku buryo bari hazira mpunzi zajyanwa zavanwa hariya ahantu bafashwemo na ONU aha rero kuri 23 nibwo bamushubije inyuma Bizimungu ajyayo banavuga ko Bizimungu we bamubwiye ko FPR yamubwiye ko ari abantu 300 bahaguye uwo mubare nayo ngo akawemera ndetse akaba ariwo atangaza ubwo Sendashonga yavuze ati nyuma y'ibi turashaka ko haba komisiyo irinde panda independent commission igenzura ikamenya ukuri kw'abantu bapfuye hariya n'uko ibintu byagenze Kagame ngo yahise abihakana aramunanira munambira amubwira ko ibyo ngibyo atari ngombwa ahubwo FPR yikora komisiyo yayo yihariye yari kuriwe n'uwari umukadre muzi witwa Christine Umutoni abari uyobora iyo komisiyo ari wanakoze raporo ivalida iriya mibare ya 300 nk'uko bari barabivuze barabitangaje na mbere hose kuko nabibabwiye rero estimate cyangwa se imibare batekerezaga bagahariye ahantu yari 80 muri iyo nkambi ndetse bakavuga ko 20 batazaho byagiye kuko nabo prefe yavugaga yakiriye nyuma bamaze gutahuka bavuga ko bari muri 60 ari nayo mpamvu ariya documentation yakozwe n'abari abanyaustralia bari bahari bavuga ko birashoboka ko umubare w'5,055 ni bake cyane ugereranyije n'abashobora kuba barapfuye kuko ushatse no kureba bashoboye gutaha ubwabyo byakwereka ko abapfuye ari benshi kuko ntabwo bazi aho bari bakoresheje ijambo ko babaye baravanishing ni ukuvuga ngo niba baburiwe irengero ntabwo ntibafite na documentation y'ibyo bintu bigera kuri 20 nyuma y'aho batashye bavuga izo documentation cyangwa ubwo bushakashatsi bwakozwe n'abanyaustralia bibitse muri iyo War Memorial bavuga ko bagiye babatreated cyangwa se bafatwaga nk'abantu bakoze jenoside bose icyarimwe
yaba atari abari abanya Australia bari bahari yewe n'abanyezambia ariko batari bafite uruhare rukomeye cyane no kuvuga nibatabaje cyane ndetse abanyamakuru bavuga ko ubwo begeraga abanya Australia nako abanyazambia bari bahari babwira bati ese ko abaturage barasa n'abana n'abagore bakarasa undiscriminately ati nta kintu mushobora gukora ngo abanyazambia barabwiye bati twabwiwe ko tugomba gukopera na guverinoma ya FPL umunyamakuru avuga ati nubwo inzira karengane zaba zipfa nabwo mugomba gukopera nta kintu cyo mushobora kubikoraho nabwo mugomba gukopera ngo yes bavuga ko ari cyo bagomba gukora ariko iyo bitaba ubwo butabazi bw'abanya Australia abantu basetinza Pio Clinic bakajya bavura abantu ndetse no gutinya amaso yabo nta gushidikanya ko buri muntu wese wari hari ahantu yagombaga kuba yarapfuye ubu rero icyo uyu munsi mu mateka cyangwa iki gihe mu mateka y'u Rwanda ikintu gitoya cyangwa minimum y'icyo twari dukwiriye gukora byibuza ni ukwemera ko iriya massacre yabaye itari necessaire ntabwo yari ngombwa tukamagana ubwicanyi ubwo ari bwo bwose ndetse minimum nk'uko nabivuze minimum yagombye gukorwa nuko hajyaho memorial yo kwibuka inzira karengane zaba zaraguye hari ahantu ikimenyetso cyo kuvuga ko gukora solution kubijyanye no kumena amaraso ariyo solution yo gukemura ibibazo bikwiriye gucika mu Rwanda burundu ariko turabizi ko bitazakorwa kubera ku FPL imigiri ku butegetsi niyo yabigize mu ruhare ntabwo bishoboka ko icyo kintu kizabaho ariko byakabaye ahubwo ari byiza ko nibura abantu baharokokeye bahabwa amahirwe nibura minimum yo kwibuka bakarira yenda bagashyira n'indabo ku babo bashobora kuba bazi baguye hari ariko ndabizi ko ibyo bintu bidashoboka nubwo aya mateka ari mabi nubwo aya mateka ari wakwifuza ko yaba atarabaye mu gihugu cyacu ariko ni part of a history ni bimwe mu bigize amateka y'u Rwanda ntaho bizajya abanyarwandakazi tugomba kubyemera tukabyakira n'ibibi ariko ni amateka yacu tugomba kuyavuga rero tukanayavuga uko ari tugafata ubuhamya bw'abantu baharokokeye ariko umugambi cyangwa se ikigenderewe ari never again ubwicanyi ntabwo ari ikintu ntabwo ari uburyo gusova gukemura ibibazo byacu nk'abanyarwanda uyu munsi cyangwa ejo hashize nibwo Perezida Joe Biden ariko umunsi ugira bivugwa hirya no hino ndetse n'ejo byaratangajwe ko ubwicanyi bwakorewe abantu bo muri Armenia mu 1915 bwemewe ariko Perezida Joe Biden yavuze ko we yivugiye ubwe ko abufata abwemera nk'aho ari genocide yakorewe abanya Armenia itandukaniro y'iby'iwacu ni irihe muri Armenia cyangwa Armenia n'uyu munsi n'umwaka ushize mu mijyi yose mutuyemo abari muri Amerika bari Burayi muzababona ko abanyarumeni baribuka ubwicanyi bwabakorewe bakomeza kuvuga bati turashaka gusaba ko bwaba recognized ku rwego rw'isi ko twakorewe genocide nubwo batarigeze bayemeza hahantu yenda bavuga ngo Amerika cyangwa ONU cyangwa n'abandi barayemeje ariko byibuze barabwibuka nka massacre yakorewe abanyarumeniya bagashyira indabo nyinshi cyane ahubwo ubwicanyi bwakorewe nabwo kandi bavuga ko bwari bugeze imibare ya bamwe abakoze ubwicanyi bavuga ko yari mikeya ariko ababukorewe bakavuga ko yari myinshi harimo ikinyuranyo nabo cya miliyoni zigera kuri hafi miliyoni na 200 tubikira avuga ko bishobora kuba ari 300 birenga
ariko abanyarmenia bakavuga ko hapfuye bigera kuri miliyoni imwe n'igice na 500. Ntabwo ikibazo ari umubare w'abapfuye, nuko gusa bidakwiriye ntibikabeho, ntabwo bikwiriye ko hakwiriye kumeneka amaraso, akaba ari bwo buryo gusovinga ibibazo, cyane cyane ko abahasiga ubuzima bwose abatari ba nyirabayazana bari inzirakarengane. Ngiyo raporo rero ku bwicanyi bwa kibeho ku mateka yacu mu Rwanda kuri iyi tariki muri ibi bihe turimo, ni ubwicanyi n'amaraso y'abanyarwanda yamenetse kiriya gihe. Ntabwo byari bikwiriye, ntibikabeho. Ntabwo dukwiriye kumva ko uburyo gukemura ikibazo ari ukumena amaraso, kandi aba victime ba kibeho nabo bakwiriye kuzajya bagira ibihe byo kwibuka bagenzi babo cyangwa se abavandimwe babo. Ariko nk'u Rwanda natwe ni ibintu dukwiriye kwamagana, ko aya maraso uburyo bwa mbere tugomba kuyaca mu gihugu cyacu nuko twamagana ibintu nk'ibingira. Mwakoze rero, mugire ijoro ryiza n'ibihe byiza aho muri hose. Barikumwe nanjye Jean Paul Nahuta. Nta rupfu rwiza rubaho, yaba jenoside cyangwa intambara, uwishwe n'abihorera, uwazize impanuka cyangwa se uwasize indwara. Abo bavandimwe aho bicaye baradusabira, abo bavandimwe aho bicaye baradusabira, abo bavandimwe.